A broken hearts like broken tries. You can get all back together. Still lost with broken pieces. Still lost with no pain. I loved you without a second thought. All I got was pain. I loved you with all the shattered pieces. All I got was pain. Now I'm Sumaze iminsi waba he? Cyane ari maritu nuko nari naracomotseho gatoya ariko ndahari nari. Byatwisubira. a broken hearts like broken. Ndabaramutse neza. Ava. Sawa. Tukavugana. Jewe. Sana ndi kubwira. Umeze neza ariko. Umeze neza wese. Cyane sawa biragenda gake gake. Amakuru yawe. Siganga amakuru ni meza ra. Ndashaka tuganira nyine. Ntacyo bitwaye nanjye ntabwo ndi busy ndi free. Sindahereye ko numva ari byinshi koko. Umuntu bimeze ndagira hari ibintu nyine nshaka kunsobanura ko nge byarancanze pe kandi nyine maze iminsi mbitekerezaho nawe buri gisobanuro. Natekereje rero ko nibura wowe ushobora kumfasha kandi ukuntu bimeze. Nibizi. Ariko iminsi kanga ikagukura. Ari biti amakuru nanjye ni sawa umeze neza. Sasa nagushakaga sinzi niba ubyibuka ko nawe ubwawe ugeze kumbwira ariko ushaka ko tuzaganira nuko twabuze umwanya ariko njyewe nagushakaga kandi byihutirwa gusa wambabarira Linda ntamenye ko ngushaka. Harya waje mbere byancanze mbize nane bihere. Uza hano wasanze mbaranaza. Nasanze mu bantu. Twari tumeze guteze. Hari umugore n'umugabo. Umugore n'umugabo twari tubanye se gute? Shana sanze nyine agufata nabi akuza amahoro. Emve kure Innocent. Rebe Innocent. Akira genda ubika ibintu za by'umushyitsi. Breezy man, uyu mukobwa man antera umutwe uracayese caye inyuma. Shaka kujya ku sorry rata man. Karibu rata musaza. Man ibikobwa by'iki gihe biteye umujinya man. Ibyo ngibyo tu. Ase kubera iki? Oya humura ntago ari bibi. Nuko ngiye hari ibyo nshaka kuganira nawe kandi atari ngombwa ko Linda yamenya ko twaganiriye. Wenda niba bimubwiye nyuma ariko ubu ngubu ndashaka ko tuvugana atabizi. Oya humura nta kibazo nokuri. Nose ubwo urumva ari ibyo kumuhemukira naca kuri wowe koko. Nyine urumva ari ibyo kumuhemukira ari wowe nabwira. Nyine nge mbabarira umbwire pe nyine hari ibintu ntari kumva ukuntu byagenze kugira ngo bigere ahantu hose. Rero nabonye nawe undi muntu wamfasha ko Zabana we nabaganirije mbona ibisubizo ariko mana ahantu bihuriye n'ibisubizo nshaka. Iminsi kanga ikagukura. Ibi nzabibamo kugeza ryari? Sha aho bigeze ugiye kubivugana na kandi mbore sumbeshye umbwize ukuri. Ndi hanze kuri gate. We ari mu rugo ari kuri sala ari kuganira na Breezy. Oya ko ntago nge naturugo hari igihe bashaka kunkenera bakambura. Niba bitakugoye wazamuka ukansanga hano kuri gate tukavugana aho mura ntago bitinda. Oya nawe arimo waza ukamusura nta kibazo.
sawa mbabarira wihute kabisa sawa Sharinda ibi bintu ahantu bigeze ngiye ndumva nahita mbisohokamo kabisa ngati ngo Breezy ngira umunwa ngati ngo Breezy usiko basigaye banega n'abajura ninjoro ntashye ngaye baze banyishe Bandese ibintu naye ndi kukubaza nawe ibyo uri kumbwira nta none ikindi kintu urabizi yuko twita inda yanjye kandi ntabwo itwite ku bushake bwanjye nese n'inda yine ntabwo ari wowe ni ukuvuga gutya ngo iyo nditwite hari abantu babifitiye ubushobozi nta bubasha njye nawe tubifiteho pe urikumva ahubwo se mwari mubizi gahunda zaciyemo ibiki kandi bizibiki mani zariye tu sure zariye tu we did it man mani zariye kabisa isaha n'isaha sha Breezy nawe igire mu nzu pe ndumva utangiye oya reka mubwize ukuri isaha n'isaha ababifiteho ububasha bayikuramo pe kandi ntacyo twavuga ndi kukubaza n'ibintu uri kunsubiza gusa nyine reka mubwize ukuri nyine ntabwo nahita ndasa ku ntego ndashaka gusobanurira story uri kumva ubundi ngere ku gisubizo wifuza sibyo se gusa nyine navuga ko ndi grateful ndagushimira nyine cyagenza bwa mbere wanyakiriye neza amaga ibyo kurya ku gihe gusa nyine naje nsanga we na Zaba mutumvikana sibyo kandi nabonaga ahura wigunze ndavuga ngo rero umuntu ufata neza gutya reka mwegere mube hafi nibwo ibyo byose byabayeho gusa nanjye ntabwo yari njyewe byari ibintu nari naratumwe ibintu nari naratumwe nanjye ntabwo yari njyewe watumwe kuza kuba hano se watumwe kuba inshuti na Zaba watumwe kuza kuntera inda watumwe iki ntabwo natumwe kuza gutera inda reka musobanurire uri kumva nzangaha uri kumva nasanze we na Zaba mutumvikana ntabwo uzi kwivugira se turasengana na Linda tufatanya ko umuntu w'Imana urita ari ni mwebwe mushobora mwiza ikigo nta kintu na kimwe abasha gukora byari nk'ikiraga ibintu natekereje ariya ngomba kubimubwira ikiba nka nk'umuti si wamugane nk'uko nabitekereje anyumviye ubusa nese kuza kuba hano bari bagwaye ikiraga nyine ntabwo byari ikiraga ko mutewe uribuka nyine nzangaha nari mvuye muri Amerika ndi umushiti wa Zaba ndibuka yuko ari nawe wanyaprochinze bwa mbere mubaza uko umeze mubwira nyine bya bindi byose wambwiye nizere ko urabyibuka so rero ndabona yuko wirirwa wigunze ubona nta mahoro ufite ndavuga gutya ngo reka njye close kuri wowe uri kumva kugira aho ngaho turakundana uriho kambo babeshye ntorera uyu muhungu numvise ntamurekura yaratangiye kunyibira umutima kubera kunyitaho mu gihe niyanze nese Breezy gatoya urumva wowe waraje turakundana kandi na Zaba dukundana nyine reka nsobanurire ese ni gute waciye inyuma yawe inshuti yawe reka nyine nsobanurire uri kumva kugira ngo turakundana uri kumva mubwira yuko iyi mitungo yose ari iyanjye atari iya Zaba Linda mubwira uruzi ko n'inzu mubamo ari iyanjye se ibi bintu ubona birimo byose everything ni amafaranga yanjye yakoresha iyi nzu yishyuye sinibuka gusa ngenzi ko bino bintu yabizanye ubu turi kumwe yajyaga akimara kumbwira kuri iyo project nabonaga akugira ngo agende atangira azaza akodesha reka mbe muhaye aba irimo mu gihe atarakodesha mubwira yuko n'ibipapuro by'inzu Zaba yari afite ari ibyanjye kumva gusa ntago nyine byari ibintu byari byarapanzwe kandi nawe urabizi nk'umuntu kuvuga yuko utigeze ujya no muri Amerika nyine byari ibintu byari byarapanzwe nk'uko nari ndi kukubwira ko byari ikiraga uri kumva kandi nawe urabizi ntago nari guhemukira Zaba ngo muce inyuma atari ibintu byapanzwe wabipanze nande sinazaba noneho reka ngusobanurire byabaye ngombwa yuko bakuroga actually twese baraturoze ariko ntabwo twebwe twari the main target yari wowe uri kumva
Oya nawe uri kunshaka genda gahoro. Ngo byari umupango ngo ikiraka ngo kundoga none wogeze no kundoga. None se ninde wandoze bandogeye iki byagenze gute uwo cyo kiraka ndo wakiguhaye kambikore banza ndebe ikivamo kwanza aho utinya ishyamba atinya icyo yahuriyemo naryo. You can get all back together. Still loves me. Barundi none nawe utangiye kumvanga. Gusa nyine ntago aka kanya nahita nkubwira just nyine igihe ntabwo kiragiye mubwire abantu banumye. Gusa nyine ntabwo ari njyewe papas, ntabwo ari njyewe wabiteye, ntabwo ari njyewe wabipanze, nari naratumye. Okay, noneho ndabyumvishe. Ushatse kuvuga ngo umuntu wandoze ni innocent. Nakoma ntagise ko nkunde njyenyine ariko ibishuko bikanga bikagukorera. Nakoma ntagise ko nkunde njyenyine ariko Babite. Sahari waje se? Sigaye sinzira ku muhanda se? Agatutsi kaba kantwaye. Banaraye ijoro rito. Nose urara ijoro uhagaze ntago ukiryama. Oya ntabwo ari innocent. Reka mazamubwira innocent niwe wandoze kubera ko niwe dufite ibintu dupfa. Numvishe ngo yabyaranye na Zaba. Linda akamubwiza ko uri kumva nubwo nafite imenyetso niba atari innocent ni wowe. Burya akamubwiza ko mu bagome bose uzi ukagishiramo innocent ko hari undi uzi noneho mubi kumurusha. Innocent ni umwana mwiza byatari. Innocent kandi ararengana. Nyine icyo nkubaza niba atari innocent wandoze ni wowe. Oya ntabwo ari njyewe. Ubwo ni Zaba rero. Igihe ntabwo kiragera ngo mukubwire gusa nabyo nzabikubwira. Ni Zaba se wandoze? Oya ntabwo ari Zaba. Ntabwo ari na njyewe, ntabwo ari na innocent. Ese Zaba yaba yarandoze nawe akaba ari umuzamu. Siko batatumye njyama abantu magura banyohereza hehe nza nkoropa noze ibyombo nteka. Zaba nawe urakabye none se bagutuma nijoro kandi amaduka bafunze. Abantu manyine ibyo baba bakoresheje ngo ngende mbyoze nkoropa aho bamenya amazi njyama buriya bukeyari. Nubundi se ubwo wavuga ko waburana hano ukavuga ko uryama. Bitese atari ni byiza. Basi bambwiza ukuri ntabwo babwiye Linda ko ngo uhamagaye. Nabyo namubwiye ahubwo kumuhamagara igitaraganya bimeze nta kintu namubwiye rwose wumva utuje. Rero ngiye mfite ikibazo. None se mbwira ni bande se bari kugutera ubwo bashaka kukwica? Ubundi se bashaka kwicira iki? Sabirwa banega barara nijoro iyo nase mwana ejo bundi baneze umurara yaragiye kunyica yarankubise sha. None se ngayibaza noneho nibanyica nkajya mu muriro utazima. Niyo mpamvu ngiye nshaka kuba kuri wowe akubwira byose. Genda gahoro. Ubundi ibintu byose bikumbwira n'ahantu bivuriye. Watangiye umbwira ngo umwana mwite ngo nagareyo ngo wamuneye ngo bamufite ububasha nshaka kumenya niba bamufite ububasha. Uyu tuvuga ngo barandoze ngiki ninde wandoze ngo waje hano ngo kukiraka iki kiraka ninde wakiguhaye none ni bande bashaka kukwica niba atari innocent akaba atari Zaba biri inyuma akaba atari wowe uwo muntu ninde? Mu by'ukuri ngira ngo urabyibuka ko hano hari iwanyu. Nubwo mba mbona uvuga ngo ngiye nshaka guhemukira inshuti yawe ngo naba innocent nabande. Ako hari wowe wicaye neza ugatekereza ubu inshuti zatari zo zanamukiye. Ese Zaba wowe uko ubizura ishyashya? Nyine wenda ndabizi hari ukuntu nagiraga amahane ntonganamo. Ariko se ku buryo nakiturwa kugirwa umukozi w'iwanjye ko ariko ko ari. Noneho nambwire ndamutse ndi umunyamahane se ntabwo naba nihorera cyangwa nkabahemukira. None se Breezy kuri kumbwira ngo nawe ushaka kumbwira ukuntu bimeze basi ibyo byaba bandoze n'ibiki tubyihorere tujye kuri wowe. Abo bantu bashaka kwicara ni bande barashaka kwicira iki? Linda bibone mba nkubwira burya ni ibanga rikomeye cyane. Gusa bibaye byiza wabiceceka kandi nabwo bivuze wanyicisha. Gusa burya ni byiza kuba hari icyo bashaka kubimenyaho. Niyo mpamvu nanjye nahise nkubwira incamake.
bitekerezaho nawe umubwire pe. ariko nukuri Zaba ibintu ntabwo nari narabitekereje. Ntago Linda nari nzi inshuti yanjye umuntu usenga yashoboraga kuba yagufata akakugira umuzamu umukozi. All I got was Zarabunda basanga I loved you with all the shattered pieces. enda jyo All I got shira was pain. Now I'm fighting depression. Can't let it get the best of me. urota ikundisha inkweto wazamutse ubundi baranumuka Now I'm on the journey. akagiye gucunaguza nyine ubwo nawe utari shyashya nawe hari ibintu bibi wamukoreye ariko ijambo ry'Imana ritwigisha ko utitura inabi uwayikugiriye cyane pe. Amen. Kandi kugira umuzamu akagufata kuriya byo akanyica urubozo sha. Zaba ntabwo ari byo iki kintu sinigeze nkitekereza habe na gato. Njyewe nakomeje ndi kuri Linda ndebe ukuntu mfata nabi sinigeze ntekereza uburyo we yakorera ibintu nk'ibi. Linda nari nzi usenga mu by'ukuri ntekereje aka kanya mbona ko yahindutse. Linda ntakimamagara ngo dusenge sinyumubona ku materaniro yenda wowe mbere mukiri kumwe waramubuzaga ko ntagiye gusenga akamucisha akazi. Nanjye iryo kosa ndaryemera. Ubu ngubu yirirwa yanyweye amayoga akaza akanyuka inabi. Ubu se ntuzi ko atwite? Ndabizi ko nicyo cyaha rwose yagikoze byaranambabaje ibyo bintu. Nose ubu wigeze ubona mbifata nabi ko mbizi cyangwa ngo muhemukire cyangwa ngo nanamutegeka kuyikuramo? Ariko sondeza wumva umeze ute mugane kubona umugore wawe atwite inda y'undi mugabo n'abana nibyo nkubwira ngo nubwo nigeze kuba umuntu mubi ariko niba narahindutse nanjye nicuza ibyo bibi nakoraga mpitamo kwanga kwihorera ndavuga ngo reka nyoboke inzira ijambo ry'Imana. Wenda nubwo ntabona akanya ngo nsange kureba imirimo myinshi mba ndaho ntuje ariko nanze kugira ute nanze kwihorera cyangwa mpemuke ndi byampemuke ndamuke ndarakojeje hano pe. Nese wambwira ko nakora iki koko ari kandi banumva nta n'ikindi narenzaho pe. none sine kute gushaka kubimbwira gusa nkuko nakubwiye ibi ngibi nako nzakubwira n'ibindi. uzayimbwira se wapfuye atakiriho Salinga no kuri ngende ndumva watwara ibyo mbabarira pe. Shazaba nukuri ebana naragiye nanjye mbakagoryi ibintu sinigeze mbitekerezaho habe na gato. Naragiye njya ku ruhande rwa Linda nkumva ko uri umuntu mubi sinigeze nawe nk'umuntu wabakundaga mwembi burya mugikundana njye n'abakundaga pe nakundaga kubabona na muri kumwe nabonaga ari ibintu bisa neza. Rero naragiye niherera kuri Linda nkabona ari we munyabibazo wagowe sinareba wowe ukuntu nawe uburyo bino birambabaje isuwe ndikumva nanjye ubwanjye nsa nk'umuntu wakoze nk'icyaha. Ibindi nzabikubwira naho neganya kujya ndahari pe. ubundi ibintu bizagera ku iherezo ryayo Prince bashaka kumwica harya bamuteye ubwoba Vanessa bamuteye ubwoba Innocente none Prince nawe Innocente ntabwo ariwe mabuja wabo ngo hari undi semana basiwe washatse ukuntu bigenza nkamenya ukuri koko abandi hafi bose nta kintu kimwe bari gushaka kumvira. Habyara arimo aragana na Brief Chava kamurebe kandi Zaba wihangane unambabarire pe kuko ntago ngiye nari nzi ko nawe uri guca muri bino bintu. Gusa ndagira ikintu mbikoraho ntago nakishimira ko umeze gutya. Nuse hari komva ushaka kugenda kuvugisha Linda ubwo se ushaka kugenda usa nawe mutonganya kan ari mu makosa akabona yuko hari ibintu nakubwiye cyangwa wenda akanumva ko ngiye nshaka kuba ari ibintu nakubeshye akabana none yamira nabi. Oya we nugira ikibazo ntabwo nasiye kumubwira ngo iki ntago ndi umwana Zaba ntago ndi umwana kanange ntago nakishimira kubabona umeze gutya. Ikibazo cyambere Linda ari mu bibazo nawe uri mu bibazo nase urumva nagenda nkautura Linda ibingibi nawe ubwo nzi kunameze ntabwo ibyo byihorere ngenda bizi byo gukora ntago muguteza kandi nawe ikibazo cyawe ndakizi. Nese ahubwo uratekereza iki
ushobora kugenda yabitekereza ko nari maze gucaho akumva yuko njye nawe tumaze kubonana kuko ntabwo ibyo bintu wabimubwira nanjye nari maze gusohoka nta nubwo azi ngo ngiye he yakumva ko njye nawe ahubwo tumaze kuganira akumva yuko twamugambaniye kandi urumva nawe yagufata nabi ahubwo byiza reka ngiye nsubireyo muhamagare mubwire yuko umushaka wenda nshinje ko nakwimye karibu ariko ntadukeke sibyo mubwire ko umushaka aze wenda we nabishaka muhite mwinjira mujye kuganira muri salo sibyo nta kibazo rwose uba wihanganye ubu ntegerejeho gatoya ndakurinda bikanga bikagukorera Alliah yabashakaga hariya ku muhanda yanze kwinjira ngo arimo arihuta ngo mwaza hariya mukavugana sawa umutima umenetse urimo urukundo ari nsanze burya ngo basoje kuganira kare yari yikojeje muri dushe ariko ari hafi gusoza kwisiga bayambwiye ko ari kwambara ngaraje n'ubundi ntabwo atinduriye yavuye muri dushe arahita azana ndabizi ntabwo ajya atinda ariko nyine uramenye zava nta kibazo pe wowe wigira ikibazo nta kibazo ndi buguteze nanjye nta kibazo ndi bwiteze none rero ubwo ibyiza reka njyewe subireyo mere nk'umuntu uri mu mirimo aza gusanga sibyo ntacyo sura mu mirimo yawe kandi umva bari bubikore neza pe sibyo ntugire ikibazo sawa kandi ntiwumve ibyo akubwira sinakubwira mwenda ubyumve ariko nawe ndayashyira mu gaciro A broken hearts like broken tries. You can get all back together. Still lost with broken pieces. Still lost with no pain. Ayitse. so Kutinjeza. reka nihutaga kandi nashaka kwinjira ari imbabarira rwose Cyuka se ku buryo ushaka ko tubwara kwirembo. mu nzu sibyo twavugana mu nzu ahangaha aho twabivugana Cyangwa no tugende mu nzu. oya ngwino uri imbabarira Cyangwa hano urabona atari akaviyo keza Twicare mu nzu. turabiki baza ahantu twicaye aha niho haguteye ikibazo Tujye mu nzu. mbabarira ahubwo icara harasa neza ntacyo ni ukuri icara hano harasa neza bahanaguye bitese umuze Sawa. ase ko wanyanze rihabe no kuhamagara ishaka usigaye uri akana kabi Niyo wese nagomagaye nabashaka ko mfite n'ibibazo ngo namumagaye. njyewe naraguhamagaye ejo numva nayiriho Ntabwo se kumumyeho noneho utaramamagaye ni amahoro. ni amahoro nta kibazo kirimo pe ntugire ngo ibikuba byacitse ni amahoro Mwambwiye ikintu cyatumye yanga kwinjira ushaka ko tuganira ku Karubanda. karubanda uzi ko karubanda uzi ko rero twari twicaye mu isoko nyine nimugoroba nicaye nta kintu ndi gukora ndatekereza ibintu byawe nyine ibintu byawe ndi gutekereza mu mutwe wanjye ndatekereza ko ari wowe nawe ushyize mu nyurabwenge mu bumuntu ufite ubona utarahemutse